kumva wivuze ngiye nagutera ibuye pe kuko umuntu utabona ntago ashobora na rimwe gushaka kuko mu bigaragara rwose ibintu biba bimuguye umugore ni umutima w'urugo ubwo se umuntu utabona yashaka te mu gihe adashobora no kugira naho yigeza arandatwa ubwo byashoboka bite Clarisse rero ndagusubiza nibyo koko uravuze ngo umugore ni umutima w'urugo kandi uwaba ubona cyangwa utabona washaka ubu ufite umutima washobora gufasha reba nk'urugero umugabo n'umugore umugabo akenera keya ese umukobwa utabona uri umugore utareba umugabo akenera yuko uvyuka kare ukamutekera ukamuterera ipasi ukamuha breakfast ukamusasira ugakoropa ibyo ngibyo uzabishobora gute utanareba ukanamuterekera amaso urazi urukundo na cyane cyane ruba no mu maso nta muntu atabona ashobora kubaka ntibibaho na gato reka umukobwa mwiza atacabuze amafaranga ndayafite amashuri ndayafite n'ubwenge Nuko nakiza yo mwifite. Ushingira Ni mu nyumvaro y'Imana mwese abadukurikiye kuri Ifunguro TV. Nizere ko muri hose hirya no hino mu mande nyazisti mumeze neza abari mu gitondo mvuge nti mwaramutse abari nimugora mbabwira nti mwiriwe neza nekereza ko buri muntu wese abo tudaheruka namwe mbese muraho. Nekereza ko buri muntu wese aguwe neza mu izina rya Yesu. Nuko mubimenyereye rero twaje nk'iyi groupe igenda yongeraho umuntu umwe duhinduranya umuntu nuko ubwo niko tuba twaramutse dushaka kubihindura kugira ngo tugomeze tubafashe kugubwa neza mu izina rya Yesu turaje rero kugira ngo tuganire ku ngingo twateguye hari abantu benshi bajya bambaza iki kibazo si njye njyenyine nta bagenzi banjye n'abandi benshi muraza gusanga mujya muhura nabyo tugiye kubiganira rero tuze kureba dushakire hamwe igisubizo cyacyo kandi nzi neza ko abantu bose bari buze gushira amatsiko kandi mukiyumvira byinshi cyane ku byo abantu batekereza bibaza muri iyi minsi cyangwa ku buzima bwa buri munsi ntabwo tugiye hirya y'ijambo ry'Imana ahubwo ni ukugira ngo twumve neza urukundo Imana idukunda twumve neza ko turi abantu Yesu yagiriye neza tutari hirya y'umurongo nk'uko mubireba rero n'abakobwa dufite ubumuga bwo kutabona hiyongereho umubyeyi ndetse n'undi mubyeyi turi kumwe sinzi ko ndibuze kubaha umwanya uko musanzwe mubazi ndagira ngo turaza kwivuga mu kanya turi gutanga nimero zacu ahubwo ndagira ngo dutangire tudatinze tuvuge cyane kuri iyi ngingo tuyiganireho buri muntu wese amenye neza asobanukirwe mbese icyo dushatse kuvuga ku mukobwa utabona twibajije ikibazo n'abantu benshi batubaza mbese umukobwa utabona yemerewe gushaka umugabo cyangwa ntagabyemerewe nk'uko mubireba njye n'uyu uri bumoso bwanjye turi ku ruhande rw'ababyemera hanyuma abari iburyo bose bari ku ruhande rw'ababihakana batubwira ko bidashoboka ubwo rero ndagira ngo buri muntu wese atanga igitekerezo cye kandi mwe mudukurikiye muduhe comment zanyu mutuganirize mutubwire ko bishoboka mutubwira niba bidashoboka kugira ngo twubake umuryango nyarwanda urubyiruko rw'iki gihe cyangwa rw'ejo hazaza mu by'ukuri nubwo bimeze bityo umuntu utabona aba ari urubyiruko nubwo amaso yaba atabona ndagira ngo mbanze mbatangarize ko izindi ngingo zose ziba zikora ubwenge umutima ibitekerezo amaboko amaguru ibintu byose uretse amaso ubundi izindi ngingo ziba ari nzima ubwo na byinshi ntavuze muraje mubisobanukirwe tugiye guha umwanya rero bano bantu bari ku ruhande rw'uko bidashoboka twebwe njye n'uyu turemeza neza yuko bishoboka hanyuma abangaba bari iburyo baremeza ko bidashoboka mbese Clarisse biremewe birashoboka ko umukobwa utabona yashaka umugabo umva wivuze ngiye nagutera ibuye pe kuko umuntu utabona ntago ashobora na rimwe gushaka kuko mu bigaragara rwose ibintu biba bimuguye umugore ni umutima w'urugo ubwo se umuntu utabona yashaka te mu gihe adashobora no kugira naho yigeza arandatwa ubwo byashoboka bite Clarisse rero ndagusubiza nibyo koko uravuze ngo umugore ni umutima w'urugo kandi uwaba ubona cyangwa utabona washaka ubu ufite umutima washobora kubaka urugo neza kandi nawe waba umutima w'urugo ari kintu ushaka kubaza Clarisse Clarisse umutima wawe uba mu maso namwe nubwo mubyirengageza pe mufite umutima ariko murabizi namwe ko amaso yanyu adakora kandi urugingo rwa mbere ni amaso nurasubiza icyo nkubajije nsubiza umutima wawe ni amaso umutima wanjye ushingiye ku maso
niba ntayo mfite bigaragara ko n'umutima wanjye ufite ikibazo ubwo n'umutima kuko hari ibintu byinshi cyane ntabasha kwikorera nkakenera umuntu ubona ari nayo mpamvu mvuga ko igihe cyose umuntu utabona akenera abantu mu buzima bwe akenera umuntu mu buzima bwe ibintu byose ari amaso y'abandi pe ntabwo twemerewe gushaka none ndagira nkubaze unyemerere cyane nubwo utansubiza abo mu ruhande rumwe bansubize unyemerere cyane nkubaze niba umutima wawe amaso yawe atari mazima kandi ukavuze ko umutima wawe ari yo maso sikuvuze urunganirwa n'amaso ha urunganirwa si byose amaso ni inyunganizi y'iki y'umutima aha cyabere n'amaso cyabere n'amaso bidashoboka mpamvu nubwo ko bidashoboka ubu turi aha ngiye naje mbaherekeje ese naje mbarandase kubageza aha ngaha byasabye ko mafite amaso impamvu numva ko bidashoboka ko washaka umugabo ni uko mbona ko ikintu cyose umuntu agikora kubera amaso oke ndagusubiza yego rero waje uduherekeje nawe mu kuduherekeza hari ibindi ukenera ku bandi yego ntago kuba ufite amaso wumva ko wihagije hari ibindi nanjye naba natanze kwa nkugeze hano nibyo reka nkubaze ndagira nkubaze niba wamerekeje ku bw'amaso yawe wankarabije sinagukarabije sinanakwambitse ariko naguhaye amazi wampaye amazi yego kumana mu manesti nari ngusubije ngo amazi nayagusukiye ese wanyambitse icya mbere cyo nagusukiye amazi ikindi nakurebe ko mwenda wambaye usa neza cyangwa nta gitira kirimo baretse ngusubize rero wandebeye ko uyu mwenda wanjye usa neza ko nta kizinga kirimo igihe cyose mbamari turi kumwe cyangwa wowe uhari kugira ngo meze nde nta kandi kazugira iyo ndahari ukenera abandi batari nge batari wowe ahubwo igihe cyose akunze kuba hari akunze kubabwira nanjye kansubaka utabona nguma ndabivuga ntibishoboka ntibishoboka na gato icya mbere cyo twamaze kucumva abantu batabona bakenera abaherpa cyane abantu babafasha nkuko mama Ernestine mu nshuti wanjye yavuze iyo atahari haba hari abandi baguma bagufasha reba nk'urugero umugabo n'umugore umugabo akenera keya ese uri umukobwa utabona uri umugore utareba umugabo akenera yuko ubyuka kare ukamutekera ukamuterera ipasi ukamuha breakfast ukamusasira ugakoropa ibyo ngibyo uzabishobora gute utanareba ukanamuterekera amazi urazi urukundo na cyane cyane ruba no mu maso nta muntu atabona ashobora kubaka ntibibaho na gato reka nkusubize reka njye nsubize njye numva umuntu utabona usibye kuvuga ngo umuntu amuterekera amaso gutereka amaso hari umuntu wawe ufite amaso kandi ntagire ikindi kintu na kimwe amara mu rugo ariko muri keya zisanzwe ushobora gutekera umugabo ukamutegurira neza ushobora kumesa ukamuterera ipasi imyenda ye mbega umuntu utabona arashoboye reka nunganire mucuti wanjye Claudine dufata urugero umugabo n'umugore umugabo ni executive w'umurenge sibyo umugore ni umuganga ku bitaro runaka mu gitondo saa 12 barabyuka bakagenda hari ubwo ngo uwakuye umugore atabona umwanya wo gukora ibyo ngibyo hari urwo rugo ntabwo rwubatse tubize icyo nkubajije urwo rugo rwose ntabwo rwubatse buriya naho baba bubatse naho babubatse buhoro buhoro ariko nuko tutazi amabanga yabo baragufunga abagabo n'abagore umugabo akunda keya cyane akunda umugabo umugore amuba hafi kuba bari kumwe reka mubwire ihangane karari mbaze mubwire Emeline mukuru guture Emery bibiri ivuga iki umubwiriza avuga ngo igihe n'igihe cyacyo mu gihe cya keya barazitangana no mu gihe cy'akazi bakagakora reka nkubwire rero kandi iyo urugingo rumwe rubuze ndagira ngo usobanurire ubundi umuntu agira ibyiyumviro bitanu amaso amatwi amaboko ururimi amazuru siko mubizi ni ukuvuga ngo niba amaso yanjye ananiwe agize intege nke amaboko yanjye arakora za keya ndamukoraho nzimuhe amatwi yanjye aramwumva amazuru yanjye aramuhumurirwa turayemerewe gushaka nk'abandi bakobwa bose ntabwo mubyemerewe ejo hazaza tuzajya kuba ba misi rwanda ntabwo mubyemerewe abantu batabona impamvu mutabyemerewe buriya nubwo baba bakunze ngo babajyanye mu mago ako kantu kabayeho ariko nabyo ntizabyemera ko bimaze kubaho ndumva atabona umwe arubaka ngewe nzi nanjye ndumva bidashoboka naho byo babyakunze abayamukuriye mugiriye impuhwe cyangwa se abaya
yamukunze kubera afite ayo mafaranga noneho ya mafaranga yabura cyangwa se akakomeza kurogreta impamvu ya murongo ye impamvu yamuzenye mu rugo ya mafaranga yashira akamuta ntabukundo abamufitiye na gato reka nsubize hari ingo nyinshi muri iyi minsi ziri gutandukana kandi izo ngo ziri kugaragara ni iz'abantu bareba ese kuki batandukana kandi bareba kandi mwatubwiye ko bareba zibaho nuko ingo z'abatareba zirahari urugero mama blessing uri gukoresha muri iyi minsi ibino biganira ni mama blessing afite abana n'umugabo naduhe urugero w'abantu azi bubatse izo ngo kandi ikindi urugero ararubahaye ihangane nkubwire dufite uwo bita venancie nagarangije masters hariya muri kenya hanyuma valentine si umuganga hariya mu ruhengeri hanyuma beti wa hariya kalisa aranamuzi uretse ko yigiza nkana beti aramuzi barahari benshi bafite ingo bo kutabona bubatse ingo babyaye bafite abahungu n'abakobwa ingo zimeze neza icyo turi kuvuga urugo si amaso urugo ni umutima n'ubwenge bakoze urugendo shuri tujyayo tuzababwira ntabwo twemerewe gushaka pe mbaye nk'urugero nk'ubu ngubu inzoka yaza mu nzu ntiwamenya ngo yinjiye umujura yagutera akakwiba akagusahura ntumenye ko ibintu yanabitwaye ubwo se ushingirayo ndasubiza reka mbasubize ni abantu bangana iki bareba abajura binjirana bakabiba bakanabitwara ni bangahe inzoka mbanyizeje ni bangahe inzoka zijya mu nzu zikabarya nari nda muntu utabona ari wumva inzoka ari iye kuko atareba natwe twatanze ingero z'abantu bubatse ngo batabona tabona n'umwe yigeze oya mutanga ingero ziri kuko urugo rw'umutima atabona ntirubaho ibyanyu by'abantu batabona niyo waba wubatse urugo ibyanyu byose byiberamo ababona gusa batabirimo byose biba byapfuye usanga ibintu bitari kuri gahunda usanga amabase ibintu byose bitameze neza ibintu bijagaraye bubati bujagaraye wakose umushinga reka maze kararise avuze yuko abantu batabona batuba ku rugo n'ibyabo byose biba bijagaraye ngo kandi ngo bibamo abantu babona gusa ninde muntu njye n'umugabo wanjye tujyana ku gitanda cyacu kugira ngo turyamaneho cyangwa yuzuze inshingano zanjye nk'umugore ndagira ngo nongere nkubaze kararise uretse nkubaze ubu ngubu kuri aha ngaha mbizi neza ko wibana kararise iwawe harajagaraye mu by'ukuri nta oruganizasheni ufite ubwo urajagaraye n'ibyo birajagaraye akenera umuntu wese akeneye umufasha niyo mpamvu ntunga rero ko bidashoboka ko wakuba ku rugo none ko mutubwira ngo murabafite ngo bubatse izo ngo mbese babana n'abagabo babona cyangwa babana n'abagabo babona babana barabihanganira abagabo babona ariko none reka nkubaze karani ihangane nkubaze uravuze ngo barabihanganira uyarambaje ati mbese ni urukundo uriya we kare yambwiye ngo mbese ngo ni amafaranga ngo abantu ngo babahuriye reka nkubwire kimwe urumva no kuba njye mu ma blessing sibyo nagira ubwenge bwo gushaka aya mafaranga ni agaciro kadasanzwe yego wabyumvishe kuba njye nshoboye gushaka amafaranga nuko agaciro kanjye nyine simbona ariko mfite ubwenge bwo gushaka amafaranga icyo ni kimwe ushobora kuba uranga atonyanga mu nyanja mu bantu bashatse ubu se njyewe reka nkubaje ko njye ndi umukobwa si ndi umukobwa mwiza simba mberewe kuki ndambagizwa nkarambagizwa bigapfa ni uko utifitiye icyizere ko njye ndi umukobwa mwiza atacabuze amafaranga ndayafite amashuri ndayafite n'ubwenge kuko atawumbaza izina ni uko nta cyizere mwifite ushingire gute ko nta cyizere ni munyumve neza kalisse emeline niba muvuga neza ko umukobwa utareba atagomba kubona umugabo mukamwizi iki kibazo mutekereza ko muzashaka mubikuye gushakwa kwawe cyangwa gukundwa kwawe igirira icyizere ahubwo nagira mbabwire mbakuruguture muve hano mubimenye muve hano muzi kwigirira icyizere kwiyitaho no kwihakaya mu gihe uyibaha atarabonera ikindi bazajya batugirira impuhwe tuzemere ikindi nababwira
nababwira ikindi nababwira Clarisse na Emerine ikindi nababwira nuko hari nabakobwa babona ubwabo babuza abagabo kae basazi wa ntubazi nawe ntubona waramubuze hari nabandi babona reka ntukigiranye nabo babona nuko babona bashobora kuba barabenze ye ariko nawe utabona ugukunze uko n'umunyarwanda aciye umugani uko n'umunyarwanda aciye umugani umunyarwanda mwiza aravuze ngo ntawanga ibyiza nuko atabibona ndatekereza ko uro mutsubenze ukagira imyaka 35 ushobaye kwiha nuko nawe wavuga ati reka mite nishakira umugabo wenda ari njye w'umurongora kugira ngo ubuzima bwanjye bube bwiza none gushaka ni ibintu byiza gushaka ni ibintu biryoshye abakobwa batabona bemerewe gushaka muzatuzanira abo bagabo banyu uhereye kuri papa blessing uzamuzana n'abandi dutangaza ukuntu abagabo batabona abagabo babona bemere gushaka abagore batabona ngiye kimwe ntangaza nubwo amaso yanjye atabona amatwi arumva umuntu uravuga amazuru aranukirwa mbese umugongo ndawufite wako murambwira ko icyo ndashoboye ari igice makiyaje ndazizi kwiyambika neza ndabizi ubwo se wambwira ko asanga hari imyenda yapfubye mu rugo iwawe uzashingiye ku iyo nambara sinkora kuri YouTube channel sindi ku macano menshi Vision TV ndiho Zaburisha ndiho n'izindi nyinshi ndashatse kuvuga uzabanze ureba imyenda nambara nihagira umuntu nshinja yuko nambaye umwenda usa nabi nzasaba imbabazi mvuge nti ntabwo byemewe ariko mwemerewe kurongorwa ahubwo niba nta gahunda mufite muve hano mubitekereze kubajije icyizere ushingira ko ujye uvuga ko ntakizere twebwe natwe duse neza ariko ntakizere uyu mwanya kwari uyu mwanya niba ubizi ko wambaye neza ukaba ubizi ko uri mwiza ukaba utifite icyizere ku rugo wawe rushobora nuko bidashoboka nuko utiyizeye aho ibishoboka turasuzugurwa no mu rugo tuzaguma dusuzugurwa twarahumye twarahumye aho ibishoboka urugo rwacu ntabwo rushoboka ahubwo njye wikubwira mama blessing wowe uza abantu ndakwinginze ubatuzanire batwumvishe batwumvishe ukuntu bishoboka bishoboka ko abantu batabona bongera bo bemeze na audience yes uratse ko mwese nimba je bitagera bakicuza bakihinduka ati iyo tubimenye tubimenye ari ijambo Claudine avuze mutahaye agaciro Claudine avuze ngo muri iyi minsi ya none divorce ziruta ubwinshi bw'abagore bubatse ngo sibyo se nuvuga ngo abantu barabana ukwezi kumwe abiri bagatandukana abandi bakamara atatu umusore akajya kurambagiza mu by'ukuri uyu muntu urambagiza nuko umukobwa umugore we yararongoye batabona cyangwa uyu muntu urambagiza nuko n'ubundi ari urwateye mu bantu mwemerewe gushaka ahubwo mwebwe ntimuzi ko muri ku isoko ntabwo bifite icyizere ni ukuri mugomba kwigira icyizere mu cy'ubuzima bwanyu erega nawe wigira icyizere n'abantu bakikubwiriye none se urambwira yuko ntizera nta n'undi uzakwizera warya kumbwira ngo iki twemere ko uzatuzana bari abantu hama ufite tubyemera njyewe mbemereye ko ari ikintu nenda kubabwira guhera uyu munsi Clarisse Emerine n'abandi na ba Marinestine mugende muzi neza ko abantu batabona abashoboye ese Clarari niwe nahaye ijambo kanimo mushaka kuguhera ngo ijambo wowe ubundi koko mu by'ukuri udashingiye kuri ibyo byose ubyumva njyewe rwose ukuntu mbyumva ntabwo bishoboka ariko njya ku ijambo ry'Imana namenye aho rivuga ngo kuko umwami Imana izantabara nicyo gituma ntamwara icyo nicyo nashingiraho pe naho ubundi ntibishoboka ariko kuko umwami Imana izantabara nicyo gituma ntamwara mu maso yanjye agakomera nk'urutare nubwo turimo gusoza ariko nkakubaza akantu uzi neza ko ibintu uri kuvuga n'umukunzi washobora kubyumva ko gati wawe ndenengeye kurongora mbivuyemo naho yabyumva nawe hari uko twabidiringa ariko arabizi ko ari impuhwe Jera nagomba yo kubwimweza babona mu ma blessing nishobe aho byumvute nakubwiye nti ndagumya nkubwira uko nakubwiye kuko umwami Imana izantabara icyo gituma ntamwara ubwo wamwawe kuko nameze Imana ikabizantabara sinzamware navuga ko byazahundira ariko kubwa amaso y'umubiri ntibishoboka emeri wowe nababona Imana rwose nanjye nuko ndi umukristo ngaruye agatima k'ubukristo niba uzi ijambo ryo muri Yeremiya rivuga ngo wahiriwe uwiri wiringira uwiteka ngo uwiteka nawe akamubera ibyiringiro uherezo zanesha nange rero ubu kuko ibyo byiringiro nibyo niringiye rwose naye ahandi atari uko mbona rwose ko bidashoboka kuko Imana atakinanira kandi uwiringiye wese itamukoze isoni kandi mugirira neza
niba ijambo rwose imana urugo rushobora kuzashoboka ni wowe ubyumva ute yewe kuntu mbyumva numva bidashoboka ariko hamwe n'imana mwamenye twamenye utari yego hamwe n'imana mwamenye kandi twamenye ku rwanjye ruhaye hamwe n'amasengesho imana nibagenzereza neza bizashoboka imana rwose nawe ubona ibyo byashoboka reka mabwirira mure nakubatsindisha mwese munyumve neza bibiliya ivuga iki bibiliya irambwira ngo nta kigore kizabura iki ikigabo cyacu dushije kuri iri jambo rero birashoboka dufashe ingero z'abantu bashatse dufashe ingero z'abantu bakorera imana batabona dufashe ingero z'abantu batabona babasansiye bafite doktora bafite maîtrise benshi benshi tuzi munasabye ingero twaziba dushingiye kuri aba bantu bose rero umuntu utabona ntibivuze kubura ubushobozi umugore utabona ntibivuze kubura ubwenge n'umutima tugomba kwigirira icyizere ko turi abagore bashoboye karadiwe wowe ubyumva ute rero nanjye ukuntu mbyumva ijambo ry'imana ritugira ko umugore mwiza umuhabwa n'imana kandi bavuze umugore ureba umugore mwiza ntago ari umugore ufite amaso cyangwa utayafite ni umugore mwiza kandi twese turi mu b'imana yaremye rero umugore mwiza umuhabwa n'imana namwe mwiyumve mu bagore beza kandi namwe mutegereze imana izabageraho idashingiye ku maso yanyu cyangwa kutabona niko bimeze nibyo mwizere imana mwigire n'icyizeuzabahingo murakoze cyane rero bari badukurikiye ku ifunguro tv ndagira ngo Claudine atange nimero ye abazakenera kumubaza ibibazo ashingiraho azabibasubiza yego nomero yanjye 0 7 8 10 7 5 8 1 ni nawe nkoresha kuri WhatsApp ndasubiramo 0 7 8 10 7 5 8 1 murakoze cyane nawe waduha nimero yawe yego murakoze nimero yanjye ni 0 7 8 vuga cyane nimero yanjye ni 0 7 8 40 300 375 ndasubiramo nimero ni 0 7 8 40 375 Clarisse nimero yanjye 0 7 8 3 66 26 99 0 7 8 3 66 99 ni nayo nkoresha kuri WhatsApp Emrene nje nimero yanjye ni 0 7 8 28 mujye muvuga cyane nk'abantu bashaka gushaka abagabo ariko 0 7 8 69 70 75 45 niyo nkoresha kuri WhatsApp na MTN 0 7 8 0 5 3 1 4 93 yego murakoze cyane aba bantu twari turi kugira ngo tugaragazeho ubushobozi bwacu bushingiye n'ibyo dushoboye kandi ndatekereza ko comment zanyu muzaduha zadutera kongera kunguka ibindi bitekerezo byinshi kugira ngo ubugingo bw'umukristo bukomeze buba buzima hatarimo kwifuza no guhangayika no kwibaza kuri ejo hazaza kuko umuntu wese imana yamuremeye ibyiza ibyo yibwira kutugirira imana yacu ni byiza ntago ari ibyo mugubwa neza rero ibiganiro byacu tuzongera n'ikindi gihe turahari ku bwanyu amahoro y'imana abane namwe ibihe byiza.